Audience, please. Thank you. Yeah. Nashaka kumenya niba ari ubwoba bwatumaga uririmba uko waririmbye mbere cyangwa se ariko washaka kuririmba, ariko ntabwo vibrato yawe ari nziza. Vibrato yawe iratuderanje. Sinzi uko ubigenza apana sibyo dutuze. Then iyo ugiye kuririmba vibrator, yes, audience, ibi umuziki wose iyo ukoze akantu gato kanyuranye nuko wagomba kugakora, hari igihe bibyara urusaku, sibyo, cyangwa se bikabyara akajagari. Yego, so sinzi uko ubigenza, sinzi uko ubigenza, so harimo itandukaniro, derangement. Yes, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, njye nakunze uburyo usa kuri stage. Uraduha umwanya.
satisfied. Harashobora kuza umucuranzi tukongera umunota umwe. Yes. Ufate mikoro uhagarare umucuranzi. Okay. Reka dusabe ituze cyangwa murashaka ko bongera? Sawa. Hanyuma nagira amahirwe yo gutsinda azaba umuhanzi wanyu, azajya bakorera amakonseri, ariko reka dukore icyatuzanye cya encouragement. Nibyo. Mama urasoma and then Bonke ahita asanga uwatsinze hano kuri bana amwambike babafotore. Muraho cyane nanone. Mu bana bacu batatu batsinze, uwa gatatu watsindiye amanota 38 ni Response. Amashimwe cyane kuri Response. Wegere mwambike Bonke mwifotoze na mama Karabaganza, umugeze wa envelope yiwe. Wegere hafi kugira ngo ifoto kuri bana, aho ngaho kuri bana. Thank you. Amashimwe cyane kuri Response wegukanye umwanya wa gatatu. Mufate ifoto. Thank you so much. Murakoze cyane. Ya murakoze, reka nanone twakire Bea. Aha, biraryoshye. Hello. Guess who is the second winner? Ninde, you think is who? Inde? David. Okay, so uwabaye wa kabiri akaba yatsindiye amanota a minute. Reka dusabe perezida wa Voice of Praise nawe atambuka twambikira umudari. Perezida wa Voice atambuka. So wabaye wa kabiri akaba yatsindiye amanota 36. Okay, that is 6. 30. Oh, 9.
Munezero. Amashyi menshi cyane kuri Munezero. Mwifotoze bakwambika umudari. Mwifotoze bakwambika umudari. Amashyi menshi cyane kuri Munezero. Thank you so much. Mwifotoze na Munezero. Murakoze, reka umwanya wa mbere turasaba chairman wacu n'ubundi nk'umuyobozi wacu atwambikire umudari wabaye uwa mbere. Reka dusabe umuyobozi wacu wa judgment team. Before announcing the winner, allow me to say this. Ikintu cyambere ndabanza gushimira le patron once again, le boss. Koma amashyi nubwo tararangiza speech. Mu by'ukuri ndashimira Papa Legend Oji and his brother Dr. Sam for this far has brought the entertainment of our community. Banyamulenge, nukuri tugomba kubashimira kubera ko nibo batwicaje hano. Ikindi rero ndangiza, let me tell you guys, on ne change pas l'équipe qui gagne. Mukomereza aho ngaho. Ndangiza rero, on behalf of the race, on behalf of the judges, ndagira nanone ngumushimire uburyo yatwizeye hanyuma in a particular way. Mutwemerere abajaji basubire mu myanya yabo. Reka twumve DJ uramuha microphone atange remarks yiwe, and then duhita tujya mu cyiciro cy'abandi ba football. Murakoze cyane, agira icyo avuga. Murakoze, ndashimira Imana n'abantu bake. Cyambere ndashimira wateguye kino gikorwa Papa Legend n'umuvandimwe we Dr. Sam. Imana ibamugisha cyane. Nshimiye abantu twari dufitanye gahunda uyu munsi. Imana ibagire neza namwe kandi courage. Dushimiye aba judges, ndabubaha cyane kandi ndabakunda. Dushimiye abanyamuhana bose n'abantu bose bari baje hano. God bless you all. Murakoze cyane. Thank you so much. Murakoze cyane. Aha, reka dukurikizeho icyiciro kindi cya kabiri.